hafi imyaka irenga 1500 irihiritse, hari ikintu cyateye ihindagurika rikaze mu mihindagurikire y'ibihe ku isi. Ikintu abantu batigeze basobanukirwa icyo ari cyo kugeza n'uyu munsi wa none, ntibizwi neza icyabiteye. Izuba ryatangiye kubura urumuri, ritangaza isi n'abantu bayituye. Imvura isa n'amaraso yaraguye, amafu y'akabuyera yuzura ikirere, maze ubukonje bukabije bukwira isi mu gihe cy'imyaka 2 yose. Nyuma yaho haza inzara, amapfa, indwara n'urupfu. Imijyi myinshi yarasenyutse, imico n'ubutegetsi birahungabana, kandi nta muntu wari uzi icyari cyabiteye. Icyo gihe cyahinduye ubuzima bw'abantu bari ku isi, cyabaye icyago cyashegeje miliyoni nyinshi z'abantu ku mubumbe wose, kandi cyahinduye isura y'isi mu buryo bukomeye. Abahanga bakomeje kwibaza icyo kintu cyabaye icyo gihe. Kuri bo, icyabaye mu kinyejana cya 6 ni kimwe mu bintu byagize uruhare rukomeye mu mateka y'imyaka 2000 ishize, ndetse cyashyize imfatiro y'isi tubayemo uyu munsi wa none. Murakaza neza ku Mayobera TV, urubuga rwihariye rugamije gucukumbura no kugaragaza ibintu bihishe, amabanga atavugwa n'amayobera akomeje kuyobora isi n'abantu bayo kuva kera kugeza uyu munsi wa none. Hano niho ukuri kutavugwa mu ruhame guhura n'ibibazo bikomeye abantu benshi batinya kubaza. Dusesengura mu buryo bwimbitse ibyabaye n'ibikibera mu isi, tugatanga umucyo ku bintu by'amarenga, ibihishwe n'amateka, ndetse n'ibimenyetso by'amayobera bikigaragara mu buzima bwa muntu, wicikwa n'amabanga. Amayobera n'ibitavugwaho rumwe tubagezaho muri buri kiganiro tubategurira kuri iyi chaîne yacu kandi yanyu. Muri make, aha niho honyine wasanga ibintu bidasanzwe utapfa kumva ahandi. Icyo bigusaba rero ni ugukanda subscribe ndetse no gukanda kunzogera kugira ngo ubone amakuru mashya mbere y'abandi. Niba kandi hari amayobera akomeje kugucanga nawe, yadusangize mu gice cy'ibitekerezo cyangwa se comment, natwe tuzagaruke tukubwira ibicanganye kurushaho n'uburyo wabyitwaramo. Kandi niba wakunze ibiganiro by'amayobera, ibuka kubisangiza inshuti n'abavandimwe kugira ngo twaguke kurusha uko tumeze uyu munsi wa none. Nge ndi mugira banga ati umucukumbuzi w'ibihishwe n'amayobera atavugwaho rumwe. Mbahaye ikaze muri uru rugendo. Umushakashatsi w'umwanditsi mu mateka n'ubumenyamateka David Case yamaze imyaka 5 mu bushakashatsi mpuzamahanga ku byabaye icyo gihe. Yaganiriye n'abahanga barenga 80 mu bijyanye n'inzara, amapfa, imyuzure, ibyago by'ikirere, indwara z'ubwandu ndetse n'intambara za kera. Yasesenguye ingero, inyandiko za kera n'ibitabo by'amateka byanditswe mu kinyejana cya 6 n'icya 7 mu bice bitandukanye by'isi. Igitabo cye kivuga inkuru y'icyago cy'ikirere cyabaye mu gihe cy'ibihe by'umwijima, ibyo bise Dark Age, cyahinduye burundu icyerekezo cy'amateka y'isi. Ibyo Case yakomeje kwibaza byatangiye mu nama y'ubumenyamateka mu mwaka wa 1994, aho yumvise ikiganiro cy'umuhanga mu gusoma inkuru y'imyaka y'amashyamba witwa Professor Mike Bailey. Uwo muhanga yagaragazaga ko imigano y'amashyamba yo ku isi yose yahindutse mu buryo budasanzwe mu myaka yo hagati mu kinyejana cya 6, bigaragaza ko ibihingwa bitakigira ubushobozi bwo gukura neza uhereye icyo gihe kugeza uyu munsi. Uko bahuza imigano y'ibiti yahinduwe n'igihe, babona ko mu mwaka wa 536 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo kugeza hafi mu mwaka wa 542 ibiti byinshi ku isi bitakuze neza. Aha ni wumva mvuga imigano, uwumva ibiti bikiri bito by'ishyamba. Uru rukurikirane rwabonetse cyane mu bihugu bya Ireland, aho ibiti byabaye bito cyane hagati y'umwaka wa 536 na 542. Muri Finland impinduka zikomeye zabaye mu mwaka wa 536 no mu mwaka wa 541, naho muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika 535, 536 ndetse no mu mwaka wa 541 ni imwe mu myaka mibi kurusha indi mu myaka 2000 ishize. Shiri igabanuka rikomeye mu mikurire y'ibiti mu myaka 1600 ishize yibasiye amashyamba yaho. Naho muri Siberia mu Burusiya bw'ubu ibiti ntibyakuze neza mu gihe cy'imyaka hafi 20 kuva mu mwaka wa 530 kugeza mu mwaka wa 550. Impamvu ni ubukonje n'ikirere cyari cyahindutse. Igerageza rya microscope ku giti cyo mu mwaka wa 536 ryagaragaje ko imisemburo y'ibiti yari imeze nk'iyo mu gihe cy'ubukonje, nyamara icyo gihe cyari igihe cy'impeshyi. Bivuze ko hari ubukonje budasanzwe bwakomye ubuzima bw'ibihingwa byose. Byahanuye ko isi yari yafashwe n'imbaraga gakondo z'imiyaga n'ubukonje, umukungugu n'umwijima bishobora kuba byaraturutse ku iruka ry'ikirunga kinini cyane cya Ikari, cyangwa ikindi kintu cyo mu kirere cyataye ibyuka bidasanzwe ku isi. Icyo gihe kimwe cy'isi mu mwaka wa 536 amajwi y'abantu n'inyamaswa yarangiriye mu guhinduka guceceka gusa. Abantu b'ibihe bya Byzantine, abo mu Burayi bwo hagati, abo mu Barabu ndetse n'abanditsi bo mu burasirazuba bwa Aziya, bose banditse ibintu bisa. Izuba ryaracogoye ribura imbaraga. Hari aho bavuze ko ryahindutse ukwezi, ahandi bakavuga ko ryasaga n'ikirahure cyanduye ntirigire ubushyuhe. Ibi byatangaje abariho icyo gihe,
cyane cyane ko nta muntu wari uzi impamvu yabyo, dore ko yewe na tekinoloji y'icyo gihe ntaho yari yakagera. Mu bice byinshi abantu batangaraga bavuga ko imvura y'ibara ry'umutuku yagwaga ku butaka igasa nk'amaraso yamenetse. Umukungugu mwinshi cyane wazengurukaga mu kirere ugahindanya umwuka usanzwe abantu bahumeka n'ubuzima bwa buri munsi. Amasaha yo ku manywa nayo yabaga asa nayo ku mugoroba. Ibyo byatumye abahanga bayita umwaka utagira izuba. Abandi banditsi bo muri icyo gihe bagaragaje ko isi yabaye nk'iyaguye mu rwobo rwijimye. Hari ubwo izuba ryarabagiranaga ariko ridashyushye. Urumuri rwo ku manywa rwari rumeze nk'umucyo w'akabwibwi ka mu gitondo. Ibi byavuzwe n'umwanditsi wo mu Buhinde mu mwaka wa 540. Ntibyatinze ibinyampeke byararumbye, imirima iruma, inzara iteye ubwoba iraduka, indwara zitazwi nazo ziratera. Mu Burayi abantu babyitaga umuvumo, abandi bakavuga ko Imana yabaziraga. Mu burasirazuba bwo hagati bamwe bavuga ko inyenyeri zamanutse ku isi. Mu bwami bwa Oshtake mu burasirazuba bwa Aziya hari abatangaje ko icyo gihe umwuka w'ububabare wacaga mu misozi ugatwara ubwenge n'icyizere cy'abantu. Kuva kuri icyo gihe kugeza n'uyu munsi wa none abahanga ntibasobanukiwe neza ikintu cyateye ibi byose. Gusa hari ibintu bibiri byagarutsweho kenshi. Icya mbere ni ibivugwa byo mu kirere, ibizwi nka cosmic impact theory. Hari abemeza ko ikintu gikomeye cyaturutse mu isanzure gishobora kuba inyenyeri yacitse cyangwa igice cy'isi cy'akataraboneka nka asteroid cyaturitse mu gaherere k'ikirere kigakwirakwiza umukungugu w'ibyuma n'ivumbi ku isi yose. Icyo gitekerezo gishyigikirwa n'inyandiko zimwe z'Ubushinwa zivuga ngo habaye ishusho y'inyenyeri ikomeye igwa mu kirere nk'ugusha umuriro ku buzima bw'abantu. Ikindi cya kabiri ni iruka ry'ikirunga kinini, ikizwi nka volcanic theory. Abandi bavuga ko ikirunga kinini cyane cyakururaga ingaruka ku isi yose cyarutse gisa nk'igihumanya ikirere. Hari abemeza ko cyaba ari Krakatoa yo muri Indonesia mbere y'amateka yanditse, cyangwa iropango yo muri El Salvador cyagaragaye mu bushakashatsi buheruka. Iruka ry'ikirunga riramutse ari ryo ryabaye mu gihe cy'umwaka 536, umukungugu wacyo wari kuguma mu kirere imyaka myinshi ugatuma izuba ribura ubushyuhe n'imvura igahinduka uburozi bw'ibidukikije. Ibi nabyo ngo byari gushoboka. Impamvu amateka yagiye ahinduka ni uko iki kigeragezo cy'ikirere cyateje kwimuka kw'abantu ibihumbi, guhinduka kw'ingoma n'ubutegetsi, kwiyongera kw'indwara nka Justinian Plague, icyorezo cyahitanye miliyoni nyinshi mu Burayi na Aziya. Iki cyorezo n'amapfa byatumye ibihugu bikomeye bisenyuka ndetse ibindi bishya bikavuka. Nibyo bituma abahanga bavuga ko umwaka 536 ari umwaka wahinduye amateka y'isi yose. Ibyabaye mu mwaka wa 536 ntibyari ibihe by'icuraburindi gusa, byabaye intandaro yo gusenyuka kw'imikoreshereze y'ubutegetsi n'ubumenyi bwari bugezweho mu bice bitandukanye by'isi. Mu burasirazuba bwo hagati ubwami bwa Byzantine ni Istanbul muri Turukiya y'uyu munsi bwahungabanyijwe n'indwara n'inzara. Mu burengerazuba bw'Uburayi hadutse ikivunge cy'umwijima, ubuhinzi bwacitse intege, inganda zaradindiye, imijyi itaka ubukene, kandi ubunararibonye bw'ubumenyi n'ubwubatsi burapfa. Ibyo nibyo byatumye bita iki gihe ibihe by'umwijima cyangwa se dark age. Si uko abantu batari bafite ubwenge, ahubwo ni uko ubuzima bwari bwaracogoye mu buryo budasanzwe. Abanditsi b'icyo gihe bagize bati isi yabaye nko guca mu mwobo w'icuraburindi ritagira urumuri. Muri Afurika na Aziya abantu benshi batangiye kwimuka bahunga inzara n'ubukonje. Muri Ethiopia, Misiri n'abandi Barabu hari inyandiko zigaragaza ko abantu babonaga umwijima nk'ikimenyetso cy'imperuka y'isi. Icyo gihe nibwo ubuhanuzi, indoto n'iyobokamana byafashe intera idasanzwe. Ubushakashatsi buvuga ko iki cyago cyabaye intandaro yo kwiyongera kw'amadini ashishikajwe n'ibisobanuro by'ubuzima n'urupfu. Aho mu Burayi kugwa k'ubutegetsi, inzara n'indwara zikomeye byari biri kwiyongera ku kigero cyo hejuru. Byateye kandi kwiyongera kwa kiliziya n'ihinduka ry'imitima y'abantu. Mu Barabu ibibazo by'icukumbura ry'ubuzima n'icyizere byariyongereye, bitera gutegura inzira y'ivuka ry'idini ya Isilamu mu myaka mike yakurikiyeho. Muri Aziya y'Epfo kandi iyobokamana rishingiye ku misengere y'ikirere ryariyongereye, bituma habaho gushimangira amahame ya Buddhism no kwigira kure kw'isi. Ni ukuvuga ko imfashanyo y'amateka n'iyobokamana igezweho uyu munsi nka Kiliziya Gatolika na Isilamu yafashe imizi myinshi mu mwijima watangiye mu mwaka wa 536 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Icyo abashakashatsi bo muri ibi bihe babivuzeho, abahanga bo muri iki gihe ntibahuje ku mpamvu. Hari inzego ebyiri z'ingenzi zigarukaho cyane kurusha izindi. Hari abemera ko ari iruka ry'ikirunga kinini. Abashakashatsi bo muri Harvard University mu mwaka wa 2019 bagaragaje ko ikirunga cyo mu gace ka Iceland cyarutse hagati y'umwaka 536 na 540. Hakaba kandi umukungugu wacyo wagumye mu kirere uhagarika izuba ku rwego rw'isi yose. Dr. Michael McCormick, impuguke mu mateka, yavuze ko mu mwaka wa 536 ari wo mwaka mubi kurusha indi yose mu buzima bw'abatuye isi mu bihe byanditswe. Hari kandi abemera ibyo mu isanzure, ibizwi nka cosmic impact.
Hari abandi bahanga bavuga ko igice kinini cy'ikintu mu kirere asteroid nk'uko twagiye tubivugaho cyaturikiye mu isanzure kigatera umwijima urambye, umukungugu w'ibyuma na silifiri, ibinyabutabire bidasanzwe by'uburozi, bigatera imvura isa n'amaraso. Bashingiye ku mibyimba yerekana microspherile zabonetse mu kigarama cy'amazi yo mu gice cya Arctic, kuri bo isi yaba yarakoze icyitwa nuclear winter kera mbere y'ubwenge bwa nucleaire. Abantu barokotse gutiye insanganya. Nubwo hari amapfa, ubukonje n'indwara, inyoko muntu ntiyazimye. Yarwanije ibi bihe ikoresheje ubufatanye bw'imiryango, gusangira ibiryo bike byabonetse, gukora ibiraro n'amariba mashya, ubuhinzi bw'ibihingwa byihanganira ubushyuhe n'ubukonje. Abantu bagaragaje imbaraga zidasanzwe zo kubaho, kandi nuko isi yongera gukura guhera mu mwaka 550. Dusoza iki cyorezo cyasenye amahanga, cyongera ayandi, cyahinduye imyumvire n'iyubakamana, cyashyize urufatiro rw'uko isi imeze uyu munsi wa none. Muri make, mu mwaka 536 si umwaka w'ibyabaye gusa, ni umwaka wahinduye icyerekezo cy'amateka y'abantu. Naho Amayobera TV rukaba urubuga rwo gutekereza birushijeho, gusobanukirwa no gukura urujijo mu bitekerezo. Naho kuri kuvangwa n'amayobera, kandi abashaka kumenya byinshi bahasanga umucyo n'ubumenyi bwagutse. Njye ndi mugira bangati, umucukumbuzi w'ibihishwe n'amayobera atavugwaho rumwe. Mugire ibihe byiza muri hose mu bice bitandukanye by'isi. Ndabashimiye.